Ebana rero, ebana, abahungu bari i Kigali, hari ibintu nari ndimo kureba mu kanya, mbonye wa mutipe witwa ngo yitwa gutera bumwe, buba bwaranyweye itabi, buba bwarasinze bwararangiye. Ebana, sinzi bwitwa gute, ntabwo buzi. Kamwe kitwa ngo niba ari Kamaro, undi yitwa gutera. Ntabwo ndi kubafatisha neza. Oya, ni ubutipe, uzagerageze urebe niba kwandi bumwe buba bwarasinze bya hatari. Kamwe kitwa Kamara, kandi niba ari Sky 2. Noneho uwitwa Kamara uyu munsi yakoze amateka kwa DJ Brian. Ni ukuvuga ngo Sky 2 cyakoze uri umuhungu, ndakwemera kabisa. Ni ukuvuga ngo we si Brian, sinzi ikirori yari yagize. Sky 2, sorry, ni Sky 2, ni Kamaro, barabatumiye, hari abantu benshi, mbese abantu batandukanye. Cyangwa se muri cya gitaramo? Byaje, oya, ntabwo ari igiteramo, genda gake nkwe story. Ngaho tubwire. Ni ukuvuga ngo uwo mukoboyi witwa Kamaro we yagiye yakingira, ahita akora operation ikomeye cyane cyane cyane, ariko icyo gihe hari n'abantu b'abadiaspora benshi, biza kurangira atwaye icupa rya Hennessy aryibye kwa Brian. Ngaho gada, abasitari bacu ko bakomeze kunanirana cyane ra, tuzabigenza ute? Ariko buriya njye nibyo byo mbabwira ngo aba bapete bari i Kigali hano, kweri kweri, ibintu muba mukora kweri. Ibaze ugiye mu rugo rw'umuntu sha. DJ Brian rero, nta kundi byagenda, ihangane. Sky 2 ayigeze gutya atwaye icupa rya Hennessy. Oya, ntabwo ari Sky 2, ni Kamaro. Kamaro. Kamaro yagize gutya icupa rya Hennessy kabisa ararigurukana. Ni ukuvuga ngo yari operation ikomeye, urumva kujya Yaritwaye ahantu mu mugongo se, yaritwaye mu Ibyo se urabibaza ndeka, ariyo makuru ahari ko mbibonye kwa buri muntu na buri deal, niba ari buri muntu na buri nguni. Nguni. Yego. Rero ni ukuvuga ngo umusaza Sky 2, ahantu uri nkuhaye isari ikomeye, hanyuma nawe DJ Brian wihangana, agacupa kagiye. Sorry, sorry. Ariko nicyo nizera yuko ntabwo yaritwaye ryuzuye, burya mwari mumaze gusomaho, namwe nimugendere kuri ako mwasomyeho mbere. Kari agace ko na Brian nawe katoroshye ku nzoga ra, none ariko nyake. Ariko se ubundi ikindi kintu mba nibaza, DJ Brian waje gutangira gute nyine kunywa Hennessy, ko usanzwe ari umuntu unywa za nariganize, bazita gute, za Primus? Primus. Ubundi DJ Brian ni umuntu usanzwe winywera reka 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 reka, ndakwiyamye. DJ Brian wigeze umubona n'icupa rya Heineken? Anywa Mützig cyangwa Primus. Iyo yagiye ahantu hakaze mu kirori nyine gikaze, icyo gihe anywa Amstel. DJ Brian ntabwo wamugurira Mützig, Heineken ngo azasinde. Ariko nanone rero, ikintu rero njya mbona muri industry yacu, abasitari bacu bari kuzamuka, bazamuka avuga ngo nge sinywa inzoga, sinywa ibiki, ariko kubera igikundi cy'abantu bamwe na bamwe baba bagendamo bitangira Oya, oya, gatoya. Ntabwo ari igikundi, ntabwo ari igikundi, mumbabare munyumve neza. Ni ukuvuga ngo bariya type hari ukuntu nyine babashyiramo akantu k'akadiscipline, ngo iyo gitangira kuba umusitari ngo bisaba kwitonda. Agenda yihisha, ntibisaba yihisha, kubwanuka, yihisha. mbese kugaragaza ibikorwa byawe byose. We ni kwa kundi baza batubwira ngo ngewe ngo sinywa inzoga, ngo ndi umuntu usenga, warangiza ukabona yaguye ku muhanda. Ntabwo ujya ubona abasitari bamwe na bamwe tujya twakira ahantu ntavuze, urumva akaza ati wapi sha, ngo ntabwo nyanywa inzoga, ejo kabiri gatatu yamara kuza bati ngo mpa Hendrix sha. Ariko njye burya ngo kajini. Njya ndeba peti. Akibaza ati se Rwose. Umuntu utangiye kunywa inzoga kano kanya ahereye kuri bya gin, kandi ukuntu bya gin biba bikaze, agahera kwa biriyara. Ndabasuhuza. Ariko yewe, ikintu mbabwira, nakosa mufite, kuko n'abapasiteri basigaye bazinywa. Nyisigaye mbona abantu benshi, abapasiteri iki, banywa inzoga. Ni ukuvuga ngo inzoga burya njye ahantu narenge, wenda nanengera umuntu, uramutse unywa inzoga zikagukoresha ibintu utagombye gukora cyangwa udasanzwe ukora, icyo gihe byaba byiza uzireke. Erega nanone kunywa inzoga si icyaha, ahubwo icyaha ni ukuzinywa wihishahisha, kandi nyamara nyuma yaho zikaza gutamaza. Ntabwo wibuka umunsi ejo bundi zatamaje nane uriya umukomediyani bita Mitsutsu? Mitsutsu yaramwe arasinda se? Mitsutsu agize gutya rero, bari bafite show bagomba kwitabira, baragiye, bageze ku rubyiniro, muri show, uwari ufite show aragenda araperforminga. Mitsutsu bagiye kubona Mitsutsu, babona yuriye stage, Mitsutsu atabasha guhagarara, Mitsutsu atari kubasha kuvuga. Mitsutsu si bya bindi, ngira ngo Mitsutsu ni bya bindi byiwe, ntabwo aba yasinze. Reka nguhe inkuru uriya neza se nyine nawe. Ageze kuri stage, ababouncer baba barirukanze, ati Mitsutsu manuka. Mitsutsu reka da, sinshobora kujya hasi. Mitsutsu se sibwo bamuvanyeho ku ngufu? Mitsutsu agahita atangaza itangazo avuga ko yaretse inzoga, atazongera kunywa inzoga. Sha mwabahungu mwe, mwagiye munywa izo mushoboye. Ariko njye wenda icyo navugaga muri iki cyumweru, ikintu kimbabaje kurusha ibindi byose, sha ni ririya cupa rya Hennessy Kamaro wibye DJ Brian. Nushaka uzagende. Sha, ririya Ariko cupa rero, ariko wa musaza ariko we. Hennessy iranahenda, ni hagati y'140,000, 170. 140,000, 170. Kandi nanone urebe Brian Ahantu aba yaraye amajoro ahantu aba yiwe, yakwiriye irindwi. Yihiringa yihiringa. Aho ariko amakuru mfite, ntabwo ari Brian wari wabiguze. Ni ukuvuga ngo ni abadiaspora bari bafite kwa DJ Brian mu rugo. Bari bafite agashow mu rugo. Noneho ni ukuvuga ngo batumiye wa musitari witwa Kamaro. Kamaro ahageze, ndakora operation ikomeye cyane, akimara kubona icupa rya Hennessy. Yese atangira Ngo kuribarira. abantu bari bahari bagiye kubona, babona umusaza ari muri mathématiques nyinshi cyane, ariko badashobora kumenya ibintu arimo, ntabwo Ntabwo byoroshye Cya, kuri iyi mihanda. Rero ikintu nasabaga umusaza witwa Kamaro, rwose ugerageje wazagarura ririya cupa rya Hennessy, ukitondera DJ Brian kuko.